ko nageze hano kare twaganiriye ariko nkaba narabona mushiki wawe yagiye. Mushiki wanjye yagiye kare yasinze afite izindi nshuti z'abagiye kureba. Nashije umwanya yagiye nabaye. Abagiye gusura inshuti ze. Agiye gusura inshuti ze urumva. Abantu bakiga ntibajya babura abantu basura. Wese ko utagiye. Ibyo gutembera wapi byararangiye. Ese we ntawo mwiganye ku buryo gutembera ukabasura. Barahari. Inshuti yanjye bita Jackson arayeko. Yadusurana cyane. Utamusuye se we. Muri no minsi yari hano. Nuko nyine ubu se ntabwo twasigura urugo rwonyine. Urabona Mary naho ubu hari naho aba yagiye guhiga. Ibyo by'ibisamba byaranateye kugira ngo basigure urugo rwonyine ntabwo aba ari byo. Hari igihe wazasanga babumukije n'izindi batwibye. Kuvuga no gutaruka n'ibyo nakubwiraga. Umuntu buriya mafite ikintu nshaka kukubwira nuko nyine mba nabuze uburyo nyivugamo. Ariko haba ari ikintu nshaka kukubwira. Uramfite ikintu kindi ku mutima mba numva kiwujengereje. Cyiza zaruka uko nyivuze. Cyiza se? Ni cyiza nta kibazo. Niba ari amafaranga wabuyamaye. Amafaranga abanyeshuri n'amafaranga yanyu. Icyo abanyeshuri mukunda amafaranga no kubera amafaranga y'abakenewe cyane. Byamanye amafaranga arakenerwa none two mukeneye utuntu twishi ku ishuri byo abakenewe. Ariko amafaranga nabyo umuntu yafite yagwa nta kibazo. Amafaranga y'abakenewe. Ariko cyane ushaka kuvuga ntabwo kigendanye n'amafaranga. Abo nuko nikinike dare ngo nyibabwirire hamwe naho ubundi ukunda mombeje di. Sanga rugiye no kumana akazi nk'abantu nkawe. Akazi se ubu ngubu akakanya ushaka kujya mu kazi. N'ubundi nsanzwe nkora. Kuba uri umugabo mu rugo. Nanjye musore ngiye nyine uhari Mary nawe urabona abagiye kwigayiga. Kandi mushiki wacu akeneye kwiga. Ntabwo nakicara nyine. Ariko byo n'ubundi baravuga ngo ni ugukura amaboko mu mfuko ugakora kabonetse bagakora nta kibazo. Ariko nyine ntabwo ari ibigendanye n'akazi. Urumva ni byo mu buzima busanzwe bitari iby'akazi. Nagira ngo mubwire ko ese kuri kugugora biragoye ntabwo ari ikintu umuntu ahita ngo ni ibintu bibi kabisa. Ntabwo ari bibi. Ntabwo ari bibi ahubwo cyangwa Mary nawe arabizi ibyo ushaka kumbwira nzabimwibarize. Telefone irankaze. Sorry gato nitabona umuntu. Gato kumva. Utabe wumva ibyaye byo. Alo? Zamuvuye n'ibyo ashaka kumbwira. Fanta urumva ukuntu kamanuka. Fanta iramanuka neza rwose. Firigo yahamye ko mutamwana akoze ciyazi. Ubuzima bwacu butereka bamuhana. Umuntu ariwe bari bubanze guhana harira. Kari amakuru se. Amakuru neza. Ndetse amakuru. Gashimye Imana kabisa nta kibazo. Imihanda se bimeze bite? Nanjye mwanyigishije mwanyigishije za mvugo zanyu ngo imihanda. Ntabwo singiye kutambarira amakuru aka wowe se ko namaze kumenya ko wanarwaniye ku gipangu urambwira. Uguze ibyambayeho noneho ntabwo rero hari ahantu tuba turi bitewe n'iryano burimo usanga umwe baramukatiye 10 ugasanga undi bamukatiye 5 ugasanga undi bamukatiye 1. Ese habumvikane baburi muhono ukajya kumva wirindwi azavuga ati shaka kazunga aratashye wibi winjijisha kuko ngewe mfite amakuru yuko warwaniye ku gipangu cyagihe nimugoroba nari ngutumye hanze agutumye waragiye kungurira numva ngo hari umugore wakumigiye ku gipangu wibaza nje ntaratinyuka no gukora ku ipeso ry'ishati yawe undi mugore akakunika nta makuru yakurura. Aha ageze ngo urimo kuvuga ibyo muri gereza niyo mpamvu ndimo mubwira oya cyari barimo
mbese ubwo nibyo bituzanye kwicara hano ra? Erega papa wanyu yakoze amakosa. Umuntu w'umupapa Meze neza. ufite abana bangana Erega namwe buriya hari n'igihe aba bamurikira afite ku ibintu gipangu. by'amadeni aba yarajyanye wenda nta. Ntawamenya, reka niturize Ubundi- ninywera agafanta. abahungu batekereza kure, mba wese atekereza ideni kubera ko abagabo bahorana amadeni ahantu hose. Ariko ntabwo aricyo cyatwicaje hano. Rero ikintu cyatumye dusohoka hano ngo twinywera aka gafanta ubona gakonje. Nko fantasi gusa ra? Hari n'akaburusheti nashyirijeho ariko kari bw'ibirayi cyagisohoka. Ntacyo narya byose njye. Wowe ushaka kuzabyibuka ungana na wa mukozi kubw'Imana abonye usigaye ungana nk'akagurube. Uriya se ko ibya mbere nyine ari we ubyirira. Ndashuka nari mukomboye asa rero se ko ufite ibyishimo none wabaye ikiwe wari umeze ute? mba nari meze sawa Anazaryoshye sha urakeye. mumeze neza ishuri se gute tayari waryiteguye wowe waniyogosheshe Wowe turende ndetse ubizi urananira nyereza tuza ku ishuri ryari umva shubu hashize nk'akumweru cyangwa tubiri ariko ugiye gukatira oya nzaza ariko umva ndumva gusubira ku ishuri n'abaruru ntago akareka ntago nahita nzavuka uyoboye ko ugiye kujya S4 umururu akareka sha mba nzaza hashize icyumweru da wenda n'iminsi ngende umururu ndabyemera kuwa mbere nza mu gitondo waniyogosheshe ibaze ngiye ko natari naniyogosheshe nzindutse saa 12 ahubwo ongeraho saa 12 n'isaha ubu byose warapakiye uza mu rugo nkwereke ugiye gukatira karitsi nari naragiye ku ishuri muri gereza bura twe tubyita ku ishuri umuntu ari ku ishuri yarumva iyo tuteraniye hamwe turimo dukina igisoro twanga se twa dame umwana uri ku ishuri ugeze mu wagangaye nari ndi ku ishuri ariko uyu munsi naje noneho ndi kumwe namwe. Nase waziraga iki nyine baragufasha gutwara biri aho ngaho cyangwa hari icyo waziraga nyine ku buryo n'umuntu mu nzira taza ngo aguserereze waba ufite inkuru ya papa wawe nyine nk'umwana we? Urumva ntago bapfa kugufata ngo bagufunge gutyo gusa ntacyo uzira, ariko nanjye nisanze ngiye mu kazi ngezemo ndakora mu gutaha nibwo bamfashe baranjyana. Madamu yabimenye yashizemo iminsi nibwo bamumenyesheje ko mfunze menya ari impamvu yari ageze mu nagiye ndatinda ndacyari mu kazi, we bamumenyesheje hashize iminsi nk'itatu banjyana. Si nyine waziraga iki ko ari cyo tutari kumenya kandi ko ari nacyo kituraje inshinganye? Seko wadutereranira? Ntago nabatereranye, ahubwo urumva njyewe ntago nari kubona uko mbasobanurira, ariko wowe niyo mpamvu twaje ahangaha twasohokeye hano, ugomba kubasobanurira icyatumye bagufunga. Njye ntago nabona aho mbihera kandi uhari noneho urahari, basobanurire kimwe ku kindi babimenye. Nabihera Gusoma ndakumva nawe turi abona n'ikintu waziraga by'ukuri. Amakosa y'umugabo kuri abagabo kugira amakosa menshi, kandi ayo makosa ntabwo leta yihanganira gufata abantu ikajya kubagorora. ngambwira andi makuru se? Shandi makuru ni meza. Shoka tunamaze n'igihe kinini tutabonana. Cyari gishize ako nimwe mwimutse ntabwo ariko twimutse.
mva shaka twarimutse ndababara mana y'isinzi uziko nari nanze no kubyemera ko tugiye kwimuka mana uriyakira natwe tuza hano nyine ko nasize abashuti banjye numvaga naziyakira ese siniyakiriye nkababona namwe mukagenda uzi gushaka inshuti nshyashya ahantu ugiye biba ari ibibazo zishaka urazibona pe nshaka gusa nyine nta nubwo ari nakura ariko nzajya nza mbasure umva ahubwo natwe uzatubwira tugusure mba tuzadusurana n'ubundi njye na Karina kandi twe turi no kubipanga ibaze twe turi kubipanga kuzaza kureba abantu wimukiye cyako muri abana babi none turinze dusubira ku ishuri mutanaje nese weekend yari yarangira nose basi mbyizere muzaza muri weekend byizere njye nkunda kurya ndakwinginze ye baba we umva pfa kuba ubimbwiye hakiri kare ndashaka ipirawu kambaye nange komande mbere na mbere pfa kuba ubimbwiye hakiri kare banza wumve ndashaka ipirawu sibyo harimo n'inyama uduchips twinshi cyane ndabizi na mayoneze kugira ngo meze nzane nyashi waranabyibushe ndabibona zaraje umva ziri kugenda nyashi na nyashi rero no ku ishuri uzishwa njye gukoresha za mini zawe ibaza none nimba wajyaga wambara mini ubwo urayigeza uzaga kweto oya shyuha kuwa mbere duhuze ye baba we uri kunshyushya kandi nari napanze ko nzazashize icyumweru none umva kuwa mbere gutya 80 yanjye ndi kuyakandagiza hehe hasi ndagukira uranyizwa n'icyo ahubwo murajya he haba hari n'udutipe dushyashya fata gutya uhuza dukumburanye nari urumva icyo nababwiraga nazize nagiye mu kazi biba ngombwa ko bambeshyera kandi koko bakurikije ibimenyetso basanga birampama usibye ko banambeshyiraga nyine abakozi bamwe na bamwe dukorana bo bagiye babingerekaho ariko mu by'ukuri ntago ari njye wakoze icyo kintu nicyo bamfashe banzize nese dadi njye mfite ikibazo aho ngaho niba kuko barakubeshyiraga mu minsi yarabizi ko bakubeshyiraga urukumva madamu kubera gutaha bwije ntago na kenshi nakundaga kumuganiriza kubera ko baducyura bwije arigera ngera mu rugo naniwe simuganirize kazinduka mu gitondo ngenda bikaba ngombwa ko nta kintu mubwira ariko urumva nari kuzabimuganiriza ariko mu by'ukuri nanjye nisanze bantwaye ntaramuganiriza ngo mubwire ikintu ndimo ndazira ubwo ni ukuvuga ko iyi myaka yose nawe atari azi ikintu ari kuzira imyaka yari iciyemo ndumva nyuma yaje kumenya ko mfunze ariko sinzi impamvu atabibabwiye ntacyo cyambere nuko n'ubundi watashye ahubwo two tuburushiti washizeho se bababwiye bakatuza ngeraho n'ibirayi ariko ndabisaba n'ibirayi ahubwo uri wo kutigeze umbwira ariko buriya nawe si cyo njya ko nkizi ifi yampaye nk'akamafi yawe kuva kera kose baza n'ibyagezweho waraza kurya iyo fi nyuma mucoma aka kanani nako nta kintu kamaze na rero navuze ko nzagucunga ubu susana ndagufashe we yesu we nafasha manzi iki kintu ni iki
Ubusone icyo gihoma ari cyiza. Naragucunze na. Ntabwo bikubereye rwose. Byose ni ibiki. Ukuntu mba nabafashe kuri kariya kantu. Nese ushaka gutera ndimo. Kariya kantu kaba gatuma nyine abantu benshi batamenya n'ibiri. Uzi ikintu ndi gutekereza? Ndi kubaza se mama nuwamuriye urwara. Byari byanyobeye. Ahubwo hari ibintu nashaka kubwira. Ngagira inkuru rero. Kanecara aho nkureba neza. Hari umuntu w'umupapa waje hano. Ikamwe twamwita ndera. Bamwita Kurode. Narengeze ngo ugiye kumbwira ngo wabonye umukunzi. Narengeze ngo wakuze. Ibyo umukunzi byo biracyayikora ko nyine uwo muntu avana yagushaka. Ngo ninde se manzi? Yambwiye ko bamwita Kurode niba nibuka neza. Ni Kurode ariko. Ubwanwa. Aje ko nambona nsanze hano muri salo. Nubwambe ko nawe mubonye. Ko yagushaka. Yaje najyanye. Ashije akanya ko naranasingiriye. Ashije akanya yambwiye ko ari inshuti y'umuryango. Yahise agenda. Nta kindi kintu yakubwiye. Nta kindi kintu ugeze amenya. Nese ikintu ushaka gusobanukirwa ni igiki niba yakuwe ko ari inshuti y'umuryango. Inshuti y'umuryango. Umwana nawe nakamubona. Ntabwo yakubeshye. Yakubeshye ntabwo ari kuva kera. Abapfa baragwira koko. Wahise ko rwa mbere nawe mubona. Ngo nuri gushaka ko tubana ra. Urabona ubu namubwiye nti uba abana mfite koko ubu ndo gushaka umugabo ko ndo gushyingira abana banjye. Wowe mwiwe. Tuzagutunga. Igihe kingenda aho ngo kiri kumpereta. Cyangenze runano hano kihamenya gutyo. Nta gahunda mufitanye nawe rwose. None mva ko yatangiye no kuza hano mu rugo cyakora ibigo ry'ibira. Ubwo agarutse hano yemerewe kubitwa igipfunsi nabi. Ese umva yabaje kumara iki? Uzango wazi kimugenza rwose. Ni inshuti y'umuryango usuka utazi. Ukagira imyaka 12 utamuzi ukagira imyaka 15. Ngo ni inshuti y'umuryango. Oya. Yaje rwose mbona yisanzuye nzi ko hano hose. Akibona muratsanze muri salo. Tugati suye papa. Nshaka no kugibaza ariko kiraho. Hako kuko abagore badafite abagabo barasuzugurwa umva ndaza kumwiyama. Ndamuhamagara ndamwiyama rwose. Ani umuzi umwiyama. Ukuntu atangiye kumvogerera urugo. Umugabo niba ari ugutunga tuzagutunga. Mfite akazi. Mushiki wanjye yagiye kurangiza kwiga kuri. Mfite gushaka undi mugabo waka. Asa n'ibiki. Ahubwo se hari ibiryo bihari? Twatetse birahari rwose gendere. Mwiriwe. Bite Jackson? Koga bite? Makuru se? Makuru ni meza nyine. Koga makuru. Wazaniye agatebe siku. Wabwiye se Kubwima? Kubwimana? Enda hano. Zana intebe ebyiri aho ngaho. Akuba waramye mu biki gihe umuntu aba yahamagariye ntago uba wumva ko ari bo guhamagara. Yakimaze kujya cyane. Cyakikoze cyane ari ukira mwakikuye kimeze nk'intuzi. Meze bite se Jagiso? Katumi hamagarisha ko cyane. Bacyambaye ibirenge wagira ngo Hose n'udutebe gusa se? N'udutebe twonyine nari nkene hari ikindi nkutumye. Simba nta kigutumye iyo mba ntukinyine n'ikindi. Jackson cyane ni icyawe. Kaname kumugozi cyane cyane. Acha gusobona iki gikoze mwagikuye gifite amagambo gana gutyo. Tubasobera mu kazi ka. Sanga ibyo byenda bikira aho ngaho uri bumbone. Bose nasoje kwimezaga no ikibazo. Coco. Hanyuma se Jackson mukuru. Kurani neza.
Tutinze kugera mu rugo ra. Wenda hirya nyine hari utuntu nari ndimo ariko ndi no kuvugana n'uyu mwana. Simbona ari urungano rwawe se bari no muganira. Ese ko wereye mu rugo ntabwo wagiye mu kazi? Nsize nzi ko ugiye kukajya. Biteguye ko bitewe n'umunaniro nari mfite nagasubitse nzagakora ubutaha ubundi se ko atajya kanashira. Cyane cyane ko ari n'ibyawe namwe. Hanyuma se ko umuhungu wanjye numvishe mukundana ukuntu mu rugo nagana bahambwiye ndahamenya bivuga kwande. Nta papa mfite ariko mfite mama. Nta papa ufite? Mwana muto nkawe avuga papa we. Ntawe mfite. Hanyuma se ubwo umubyeyi mama wamwitande, mama we bamwitande? Bamwita Mukakarisi. Uzi? Kakarisi.